Niba ushaka inzu Muhanga ishobora kukwinjiriza amafaranga buri kwezi, iyi videwo ni iyawe. Muraho neza bakunzi ba Fortran 2050. Iyi nzu nziza ngiye kubereka ni iyo guturamo cyangwa gushora imari mu karere ka Muhanga. Iyi nzu nziza rero iri kugurishwa, iherereye ahantu heza cyane hatuje kandi hafite view nziza y'umujyi wa Muhanga. Mugume mukurikire iyi videwo kugeza ku musozo kugira ngo mumenye imiterere yayo, inyungu ifite ndetse n'inyungu ushobora kuyikuramo. Iyi nzu iherereye mu mudugudu wa Kabeza, akagari ka Ruri, umurenge wa Shyogwe, akarere ka Muhanga. Ni ahantu heza cyane hatuwe kandi hatekanye, ni karitsiye iteye imbere cyane, irimo amazu menshi meza yubatswe ku buryo bugezweho. Iyo uhagaze hano ushobora kubona view nziza cyane y'umujyi wa Muhanga, bigatuma ari ahantu heza ho gutura ndetse n'ahantu heza ho gushora imari. Iyi nzu ifite ibyumba bine byo kuraramo, salo nini kandi nziza, salle à manger, icyumba cya stock yo kubikamo ibintu, toilette z'imbere ebyiri mu nzu. Ikindi kandi iyi nzu irimo amakaro hose, bituma yoroshya isuku ndetse igasa neza kurushaho. Ifite plafond ya languette, bituma isa neza cyane imbere kandi ikagira umwuka mwiza. Ibyumba byayo biragutse, bifite urumuri ruhagije n'umwuka mwiza, bigatuma kuba muri iyi nzu biba byiza kandi byoroheye umuryango wose. Ikindi kandi cyiza kuri iyi nzu ni uko ifite annexe ikodeshwa ifite ibyumba bibiri yinjiza 50,000 ku kwezi. Ibi bivuze ko ushobora kuyikodesha rero ukabona amafaranga yandi yinjira ku kwezi. Ku muntu ushaka gutura anashaka inzu yo kumwinjiriza amafaranga, iyi deal ni iyawe. Nk'uko mubibona, iyi karitsiye irimo amazu menshi cyane meza yubatswe ku buryo bugezweho. Ni ahantu hateye imbere, hatekanye kandi hegereye ibikorwa remezo by'ingenzi byo mu mujyi wa Muhanga nk'amashuri, amavuriro, isoko ndetse n'insengero. Akarusho ni uko hari kaburimbo hafi inkuru ikomeza ku muhanda wa Kigali hafi y'ahitwa kuri Tourisme. Ni ahantu heza cyane ku muntu ushaka ubuzima bwiza bwo mu mujyi ariko hatuje. Niba ushaka kugura inzu cyangwa kuyisura kugira ngo umenye amakuru ahagije kurushaho, waduhamagara kuri nimero ubona kuri screen yawe. Niba uri mushya kandi kuri iyi channel yacu ya Fortran 2050, kanda subscribe, ukore like, usharinge ikiganiro kugira ngo n'abandi bamenye amahirwe. Hano kuri Fortran 2050 tubagezaho amahirwe meza yo kugura ibibanza n'amazu mu Rwanda, cyane cyane muri uyu mujyi wa Muhanga ugaragiye Kigali. Murakoze cyane, tubonane muri videwo zindi zitaha. Ciao ciao, turabakunda.